Tubasuhuze mu izina rya Yesu Kristo, Uwiteka Imana nakomeze kubishimira, amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Turashima Imana yuko tugihumeka umwuka w'abazima, nubwo rwose hari ibitagenda neza turimo gushima Imana, nubwo ufite ibitagenda neza shimira Imana yuko ukiri muzima. Uwiteka Imana reka akomeze kubishimira, Uwiteka Imana reka akomeze kubaha imigisha myinshi cyane. Rwose ndabashimiye mwebwe mwarangije gukora subscribe, mukomeje gukurikirana ijambo ry'Imana kuri cyano yitwa Bikora Imana Ivan Official. Mbasabiye imigisha myinshi cyane, Uwiteka Imana rekabaho umugisha. Ndetse nawe utarakora subscribe unayikore, hanyuma kane no kunzogera kugira ngo buri bibwiriza byose tushize kuri cyano yacu cyangwa se andi makuru ajye akugeraho vuba na bwangu. Uwiteka Imana rero nabahe umugisha. Muri kumwe na Bikora Imana Ivan, rwose mbazaniye ijambo ry'Imana. Ntakundi rwose nkuzaniye ijambo ry'Imana. Rambura Bibiliya yawe dusome ijambo ry'Imana, turisome icyarimwe, riri mu gitabo cya Zaburi, gitabo cyitwa Zaburi, gitabo cya Zaburi. Rambura Bibiliya yawe uje mu gitabo cya Zaburi. Rambura Bibiliya yawe urambure igitabo cya Zaburi 62. Gitabo cya Zaburi 62. Rambura Bibiliya yawe aho wayisize, niwe uyifite urambure dusomane iri jambo. 62, umurongo wa 9. Twenge tugiye kwisomera umurongo wa 9 wonyine. Imana itugirire neza. Murongo wa 9, weho wahabonye, reka dusoma ijambo ry'Imana. Mw'abantu mwe, mujye muyiringira, ibyo mu mitima yanyu mubisuka imbere yayo, Imana niyo buhungiro bwacu. Amen. Mwakire ijambo ry'Imana. Iri jambo ry'Imana bene data narihaye umutwe w'amagambo uvuga ngo kwiringira Imana. Teme yacu iri kuvuga ngo kwiringira Imana. Aya magambo dusomye ari muri Zaburi 62, umurongo wa 9. Nyasubiremo avuze ngo mw'abantu mwe, mujye muyiringira, ibyo mu mitima yanyu mubisuka imbere yayo, Imana niyo buhungiro bwacu. Aha ni muri Zaburi, aho Dawudi, uyu ni Dawudi yagiraga inama ubwoko bw'Imana ashingiye ku byo yabonye no kugira neza kw'Imana kwinshi akayiringira. Bityo rero natwe iri jambo ritwigisha ibintu byinshi. Mbese iri jambo ritwigisha iki? Icya mbere, uwiringira Imana arahirwa. Zaburi 125, umurongo wa mbere n'uwa kabiri, haravuze ngo uwiringiye, abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa, ahubwo uhora uhamye iteka ryose. Dukwiriye rero kwiringira Imana yonyine. Bityo mu bikomeye tugomba kugumana n'Imana. Ntiduhungabanywe n'ibikomeye, ibigusha, ibintu bikomeye by'ibigeragezo. Kwiringira Imana rero ndagira nongere nkubwire ngo biruta kwiringira abantu. Zaburi 146, umurongo wa 3 n'uwa 4, haratubwiye ngo ntimukiringire abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamo agakiza, ngo umwuka we umuvamo ugasubira mu butaka bwe, uwo munsi imigambi ye igashira. Yeremiya nawe yaraje aratubwira ngo Yeremiya 17:5, havumwe umuntu wiringira undi. Imana ishimwe cyane. Mwana w'umuntu nyumviriza, ndagira nkubwire ngo umuntu ku giti cye kubwe nawe agizwe n'Imana, ubwe ntacyo yakwishoboza. Kuko nubwo avuga ngo arakomeye, nubwo rimwe na rimwe tuvuge ngo turakomeye, nuko gukomera tujya tugukesha Imana. Umuntu nubwo avuga ngo arakomeye, uko gukomera gukesha Imana. Kandi uko kwiringira Imana kwawe
mu mutima wawe, mu mitima yacu, nubwo yaba umubyeyi cyangwa si umuvandimwe cyangwa inshuti yawe yamagara, ntuzagusimbuze abo bantu, ntuzagusimbuza inshuti yawe, uko kwiringira Imana, ntuzagusimbuza ababyeyi bawe, Imana ishimwe, ntuzagusimbuze inshuti yawe. Ikindi cya kabiri aya magambo twigisha ni iki? Kwiringira Imana kuruta ubutunzi. Yobu igice cya mbere 13 kugeza ku wa 19 urahasoma, herekana ko Yobu yanyazwe ubutunzi bwe bwose burashira. Hanyuma usomye itangiriro 42 umurongo wa mbere kugeza ku wa 4, nginzara yaraje itera mu gihugu, inzara yaraje, inzara yarateye cyane mu gihugu, ngo ubutunzi burashira, ngo bene Yakobo ngo batangira kujya guhaha ibyo kurya muri Egiputa. Izo nkuru zisanga aho hantu mu tangiriro 42 uhere ku murongo wa mbere nubwo wageza ku wa 4. Inzara itera mu gihugu, ngo ubutunzi burashira, inzara irabakobita, inzara ivuza ubuhuha, ngo barirukanka bajya guhahira mu gihugu cya Egiputa. Ibi bikwigisha iki rero? Reka nkubwire ngo ibintu rero birashira, si ibyo kwiringira ko byakubesha yiteka. Amafaranga utunze ntabwo yakubesha yiteka nduko. Heje arashira ugashaka yandi. Imana ishimwe. Nginzara irabatera kugeza igihe bagiye guhaha, kuko ibintu byose byo kujya byari bishize bishizeho. Ibintu si byo kwiringira rero ngo iteka ryose byashobora kukubeshaho. Icya gatatu cy'iri jambo ritwigisha ni iki? Kwiringira Imana nk'umutabazi wawe. Rikwigisha ngo wiringira Imana nk'umutabazi wawe. Mwibuke ko ritubwiye ngo mwa bantu mwe mujye muyiringira, ngo ibyo mu mitima yanyu mubisuke imbere yayo, Imana niyo buhungiro bwacu. Rero ugomba kwiringira Imana nk'umutabazi wawe. Dusoma igitabo cya Danieli 3:17 kugeza ku 18. Hari abasore batatu banshimisha, Saduraka na Meshaki na Abedenego, baravuze bati Imana dukorera ibasha kudukiza. Imana dukore ibasha kudukiza, barayiringira. Kandi ku iherezo pe, iyi Mana yaraje iranabakiza, ibavana mu muriro rwose, yinjiranye nabo mu muriro, kuko bari bayiringiye, kuko bari bayizeye, binjirana nayo mu muriro, kuko ibiri mu mitima yabo babisutse imbere y'Uwiteka, bati ntabwo dushobora gusimbura Imana yacu n'ibigirwamana, bati ntabwo twashobora kubararira ikigirwamana Nebukadinezari yakoze, Mana yacu niyo twiringiye. Yagendanye nabo mu muriro, ibavana mu muriro, wari bazima, ntacyo umuriro rwabatwaye. Imana iri yubahisha, vuga uti yari yubahishije Imana. Reka tugirire neza rero, Imana reka tugirire neza. Aba bagabo barayiringira, banze kuva kuri ku jambo, banze guhemukira Imana yabo. Imana ishimwe. Ku iherezo barayibona, ibavana mu muriro. Reka nkubwire ngo natwe ibasha gutukiza mu biduhiga, mu biduhigira ubuzima bwacu. Kwiringira Imana nk'umutabazi uhoraho ni iby'ingenzi mwene data. Zaburi 121:8 haravuze ngo Uwiteka azakurinda amaja n'amaza, nguhereye none ukageza iteka ryose. Rero niki Imana idushakaho? Dukwiriye gukiranuka kugira ngo turindwe n'Imana, kukirinda abakiranutsi. Imana ishimwe cyane. Ndagira weho unyumviriza, vana mu mutima wawe ibyo wiringiye. Vana mu mutima wawe ibyo wiringiye bizashira. Wiringira Imana. Ndabizi hari bamwe bantu bamwe bahemukiye. Hari abantu bamwe bahemukiwe bikomeye.
hari abantu bamwe bahuye n'ibikomere by'uko biringiye abantu bakabahemukira. Ndagira mbabwire ngo ni ukuri twambaye umubiri, umuntu isaha yose yaguhemukira. Byashoboka neza waba wariringiye inshuti yawe ikaguhemuza ikaguhemukira, wariringiye umugore wawe akaguhemukira, wariringiye umugabo wawe akaguhemukira. Ubwo munsi nanone akaba gukinya umukobwa ukeneye uko bwije, akigira mu bandi bagore rero. Kuko wamwiringiye, mwana w'umuntu ntabwo ari icyo kwiringirwa. Igitabo cya Yesaya 3:10 hatubwiye ngo nguki? Yesaya 3:10. Sumira mu igitabo cya Yesaya 3:10 havuze ngo nguki? Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo muvuge ko abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo, ariko umunyabyaha abonye ishano azagubwa nabi kuko azahabwa ibihembo by'ibyo yakoze. Imana yacu reka itugire neza. Nakubwiye ngo Imana rwose irinda abakiranutsi. Mureke rero tugarukire Imana, tuneshe ibyaha, Yesu atubabarire, maze tubone kwiringira by'ukuri. Yesu atubere imyugariro zikomeye ku buzima bwacu, aturwanirire ku biturwanya, atuburanire, atwigarurire. Yesu Kristo rwose nuwo kwiringirwa, n'umwiringira by'ukuri, azakugirira neza kandi azakwitaho. Imana yacu ireka itugirire neza. Iri jambo ryamfashije cyane rwose. Naringize ndisangire namwe mbabwira ngo kwiringira Imana nibyo by'ingenzi ku buzima bw'umukirisito, ku buzima bw'umukirisito. Benshi twarabiringiye baraduhemukira, bamwe baratwihakana, Mana ishimwe, bamwe baratunyaga twarabagujije, bamwe rwose twarabishingiye no mu bibina rwose barigendera ibyacu barabitwara. Mana ishimwe. Jambo riravuze ngo mwabantu mwe, ijambo ritekerezeho, wa mukristo we, wa mukozi w'Imana we, mwabantu mwe mujye muyiringira ibyo mu mitima yanyu mubisuka imbere yayo. Mana niyo buhungiro bwacu. Reka guhungira mu bapfumu, reka guhungira ku mwana w'umuntu wahungiye mu bapfumu. Bapfumu bakujya ibyawe, baguhereza impigi, baguhaye ibidagara, waragotomeye, waranyweye, ariko ntacyo byakugejejeho, kuko n'abana b'abantu. Jambo riravuze ngo ibyo mu mitima yanyu mubisuke, mubisuke imbere yayo. Ibyo mu mitima yanyu mubisuke imbere yayo. Mana niyo buhungiro bwacu. Wahungiye kuri anko wawe ubabaye, ntacyo yagufashije, yaraguteragiranye. Wahungiye mu baturanyi, n'ukuri barangije, nubwo bagufashije bakwashajije ku musozi utuye. Wiringiye abantu rwose, bahindutse abo gukindura abana bawe, bakuru uko bukeye n'uko bwije. Warabiringiye, waguze ishiringi zawe, bazikorera ubufindo, barakurose kugeza n'ubu ntacyo wigezaho. Wiringiye abantu, ndakuvuze ngo weho wiringiye umupfumu runaka rwose. Iringira Imana yonyine, niyo buhungira amaganya yawe yasuka imbere yayo. Wiringiye umwana w'umuntu utabonerwamo agakiza, mwana w'umuntu arapfa akibagirana, mwana w'umuntu arapfa akibagirana, ingoko zikubikira mu birenge. Ujya mu bapfumu ukabiringira, ugasukayo ibyawe, ni byinshi byagiyeyo. Reka mbabwire, nta wundi wo kwiringira ni Uwiteka Imana. Wewe ubabaye, wewe urwaye, nta wundi wo kwiringira. Yemwe, mwiringire Uwiteka Imana. Mwabakobwa mwe, murimo guca ibyiringiro, murimo gucaka abagabo, ibintu byakomeye, usanga rwose uhuye n'igikuta. Wiringire
wiringiye umwana w'umuntu kitiringirwa, usanze rwose bikomeye rwose, ukagenda uhumirije ugasanga ibibazo ari ibibazo, nta kundi wa mukobwa we, wa munyarubyiruko we, nta wundi wo kwiringira n'Uwiteka Imana. Mw'abantu mwe, mujye muyiringira, ibyo mu mitima yanyu mubisuka imbere yayo. Imana niyo buhungiro bwacu. Wa mugabo we, Imana niyo buhungiro bwawe. Wa mukozi w'Imana we ucika intege, reka nkubwire ngo ntiwiringira abakirisito, ntiwiringira buhanurira. Imana niyo kwiringirwa, Mana yo korera bari yo wiringira, Mana yacu tugirire neza, Mana yacu iduhe umugisha, ngo Imana niyo buhungiro bwacu. Reka Imana ikugirire neza rero, weho uyiringiye ntabwo izagukoza isoni, izabana nawe. Nuca mu bikomeye izaguhumuriza, ntabwo izavuga ngo wa, ntabwo izavuga ngo reka turebe, mwana w'umuntu akwereka kusura yuko ari kumwe nawe, ariko yabona bikomeye akakwivamo. Ariko Imana iyo uyiringiye iraguhumuriza rwose, ijambo ryayo riraguhumuriza. Ndagira mbabwire ngo ibyo mwimitse mu mitima yanyu mubyiringira. Wa mugore we, wa mugore we wiringiye inzaratsi ngo nizo zahereza nukuri umugabo wawe gutuma gukunda, nizo zazana urukundo, oye ibyo bikurweho, iringira Imana yonyine. Ndagira ngo ubwire ngo wehe uri ku kazi wiringiye izo mpigi zawe ngo nizo zizakurindira ku kazi, iwo nta wundi wo kwiringira n'Uwiteka Imana. Uko niwe utanga amahoro, ufite imodoka wiringiye izo mpigi zawe, ugenda uzimanitsemo, ugenda wazishize mu intebe rwose, ngo nizo zikurinze, ngo nizo zikurinze impanuka. Nta wundi wo kwiringirwa atari Uwiteka Imana. Mbifurije kwiringira Uwiteka Imana, nimumwiringire ntabwo azabakoza isoni. Ngaho rero reka mugubwe neza, Mana y'amahoro nikomeze kubaha umugisha. Mwari kumwe n'umuvugabutumwa Bikorimana Ivan, kwiringira Imana, Imana ibaha umugisha.